umuntu wari mu Rwanda mu kwezi kwa karindwi umwaka w'1994. Inkuru ngiye kuba arashobora kuba yizi neza cyane, cyangwa se we wari mutoya cyangwa se utaranavuka, wasanga umubyeyi wawe cyangwa undi muntu mukuru wari uriho yaba yarayikubwiye akubwira uburyo u Rwanda rwasaga icyo gihe nyuma yo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Umuryango wa RPF Inkotanyi wongeye guhamya ko rwose u Rwanda ari rwo ruzi imbere, aho wahise wifashisha ibyari byarashyizweho umukono mu masezerano y'amahoro ya Arusha, bikifashishwa gushyiraho Leta y'Ubumwe. Ahangaha byatunguye isi, kuko benshi bumvaga ko niba RPF Inkotanyi itsinze intambara yagombaga kwigarurira ubutegetsi igashinga politiki zayo igaheza abandi, ariko ku mugaragaro hashyizweho guverinoma y'Ubumwe ihuriweho n'Abanyarwanda bose, kuko abari bayigize bari bavuye mu yandi mashyaka atarakoze Jenoside, kuko yakoze Jenoside yo ntiyemerewe kuyibamo. Muri guverinoma yagiyeho tariki ya 19 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'1994, Paul Kagame wari umaze kuyobora urugamba rwo guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi. Yabaye vice president ndetse na minisitiri w'ingabo ndetse n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda. Ibi nabyo byatunguye benshi, kuko ubundi byasaga naho bimenyerewe ko umujenerali watsinze intambara agomba guhita aba perezida. Ariko Paul Kagame we si uko yabitekerezaga, ndetse inshuro itari n'imwe yasubije ko atigeze arwanira kuba perezida. Icyari ingenzi kwari uko u Rwanda rubohora Abanyarwanda bakabona uburenganzira mu gihugu cyabo, kandi bakavaho mu kwishyira ukizana n'ubwisanzure ntagereranywa. U Rwanda nubwo rwari rubonye guverinoma, ariko ubundi bisa naho kitari igihugu, kuko nabo bari bayirimo ntibahembwaga, kubera ko icyo kubahemba nticyari gihari. Buri wese wagarukaga ku Rwanda yagaragazaga ko ari igihugu kitabaho, failed state, ku buryo b'intege nkibo batangiye no gutanga inama y'uko u Rwanda rwavanwaho, maze ibice byarwo bikomekwa ku bindi bihugu bituranye n'u Rwanda, kuko babonaga ko rutazongera kubaho. Icyo gihe u Rwanda mu bijyanye n'iby'igihugu gitunga cyangwa kiba gifite kugira ngo kibeho, ntabyo u Rwanda rwari rufite. Ubundi mu buryo busanzwe ubukungu bw'u Rwanda bushingiye ku baturage barwo, kuko umutungo rufite n'Abanyarwanda ubwabo. Kuko u Rwanda si igihugu gikora ku nyanja ngo nibura gikore business zifite aho zihuriye n'inyanja, cyangwa se ngo kibe gifite ibyambu bihambaye byifashishwa n'abandi bakacyishyura. Ndetse nta n'umutungo kamere uhambaye gifite ngo kibe gicukura nk'amabuye y'agaciro menshi ndetse na peteroli nk'uko bimeze ahandi. Yewe nta n'ubwo u Rwanda rufite ubuso bunini ngo ruhinge byinshi rusagurira amasoko. U Rwanda ni igihugu gifite ubuso butoya n'ibyiza nyaburanga bikurura ba mukerarugendo. Ariko iyo witegereje ku kigero kinini u Rwanda rubaho kubera abaturage barwo, iyi ni ingingo idashidikanywaho rwose. Rero muri abo baturage barwo nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, abasaga miliyoni imwe bari bamaze gutsembwa muri Jenoside yari imaze gukorerwa Abatutsi, abandi basaga miliyoni ebyiri barahunze bajya hanze y'igihugu, mu gihe kandi abandi basaga miliyoni imwe bari barahunze aho bari batuye bari imbere mu gihugu. Ndetse kandi n'abari barasigaye ntaho bari bari, kuko ntacyo bari bafite bakora. Mu mibare y'abanki isigaragaza ko umusaruro mbumbe w'u Rwanda wari wagabanutse 60%. Ibi byari cyagutabonera izina mu bijyanye n'imibereho y'igihugu. Ibi kandi byari byago byongera ku bindi, kuko nubwo ubukungu bw'u Rwanda mbere ya Jenoside yakorewe Abatutsi bwari bwaranegekaye rwose, umusaruro mbumbe w'igihugu wari ukiri hasi. Noneho rero Jenoside yarabihuhuye byose bijya munsi ya zero. Umutekano mu gihugu wari mukeye rwose, kuko ubwabyo bari bakibaswe n'ingengabitekerezo ya Jenoside bari bakiri benshi, ku buryo rwose hari abumvaga babonye Umututsi bakongera kumwica. Mu burengerazuba bw'u Rwanda ku mupaka w'u Rwanda na Zaire, hari inkambi z'impunzi kuva Igoma muri Kivu y'Amajyaruguru kugeza Bukavu muri Kivu y'Amajyepfo. Aba bose bari abaturage bavanze n'ingabo ndetse n'interahamwe zari zimaze gutsemba Abatutsi, ndetse kandi abo ngabo ku bufasha bwa Mobutu ndetse n'igihugu cy'u Bufaransa, nabo barimo bategura kongera gutera u Rwanda mu mugambi wabo wihariye wo gukomeza Jenoside. Umutekano wari mukeya rwose, kuko hari n'abaturage bari barasigaye mu Rwanda bari bacyumva ko Umututsi atagomba kubaho, ndetse we yanamubona akamwica nta kundi kubaza. Izi mpunzi z'abajenosideri zari mu bihugu by'amahanga bituranye n'u Rwanda, zagarukaga mu Rwanda zigashimuta abaturage zikica abandi, harimo na bene wabo basigaye mu Rwanda babita abagambanyi. Uretse iby'umutekano n'ubukungu, mu gice cy'ubuzima indwara zari nyinshi cyane, zirimo ibyorezo bidasanzwe nk'ahantu hose intambara irangiye, abari barembye bari benshi cyane bitavugwa. Mu Rwanda aho byari byihariye cyane, kuko hari hamaze no kubaho Jenoside yari imaze gutsemba Abatutsi mu buryo butavugwa. Rero bari bamaze kwirukuka bari bafite ibikomere n'ihungabana ritavugwa, hari abagore bagera ku 250,000 bari barafashwe ku ngufu bagombaga kwitabwaho mu buryo bwihariye, abandi bari bafite indwara zidakira ndetse n'ibikomere batewe na Jenoside. Mu bijyanye n'ubuzima kandi nta bikorwa remezo byari bihari, kuko byose byari byarasenyutse uhereye ku mavuriro, abaganga bari barishwe abandi barahunze. Mu bijyanye n'uburezi naho nuko byari bimeze, amashuri yari yarasenyutse bagombaga kwigishamo ubwo n'abarimu nabo bari barishwe ku kigero kiri hejuru abandi barahunze. Amafaranga y'igihugu yari yarasahuwe na Leta y'abatabazi mu buryo bufatika, aho harenga miliyari 50 z'amanyarwanda yari yarasahuwe n'abari abategetsi bakuru ba Leta yateguye Jenoside ikanayishyira mu bikorwa, n'andi menshi atazwi umubare yaburiwe urengero mu gihe cyo guhunga kwa Leta yari imaze gutsindwa. Ibi bijyanye n'isahura ry'umutungo w'igihugu twabigarutseho mu buryo bwihariye mu kiganiro twabagejejeho hano ku Ntsinzi TV. Mu kiganiro twabagejejeho hano ku Ntsinzi TV cy'uburyo cyashobokaga cyose mu Rwanda cyatwawe, zabanki zitarasenyutse zareraga nta mafaranga yari arimo rwose. U Rwanda nta kintu rwari rufite uretse imibiri y'Abatutsi yari yandagaye ku gasozi itaranashyingurwa, iyi nayo kandi yari ingingo yihutirwa vuba vuba. Byari ibintu biteye ubwoba rwose.
kandi ubwo mu mibanire y'abanyarwanda ibintu byari ku rundi rwego kuko ubwo abatutsi bari barishwe n'abaturanyi babo abo basangiye n'abo biganye umubyeyi yishe umwana n'umwana yishe umubyeyi umwarimu yishe umunyeshuri abana baragizwe imfubyi n'ababyeyi babo abakubabanisha rero cyari ikizamini gihambaye mu isi nzima abapfakazi n'imfubyi basizwe na jenoside yakorewe abatutsi batagira kivurira nabo bari hose ntaho kubitaho uhari leta yari ifite inshingano zo kubitaho mu buryo bwose bushoboka ndetse kandi mu rwego rw'ubutabera guhana bari baragize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi barenga miliyoni ebyiri nabyo ntibyari byoroshye icyo gihe u Rwanda nta kiza rwari rufite uretse ibibazo gusa muri make ibibazo nicyo cyari ikindi gisobanuro cy'u Rwanda kandi ubwo mvi ibyo byose byiyongeragaho kutagira ibyo kurya bihagije mu gihugu aho abanyarwanda barimo bagaburirwa n'imfashanyo z'umuryango w'abibumbye nta kintu na kimwe cyari ku murongo ibintu byose byari hasi rwose muri raporo y'incabwenge zashyizweho n'umuryango w'ubumwe bw'ibihugu bya Afrika ngo zikore iperereza kuri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda muri raporo y'izi mpuguke za OIW yaje guhinduka AU yo mu mwaka w'ibihumbi bibiri zishingiye kuri ibyo byose zavuze ko umuryango wa RPF inkotanyi bishoboka ko ari wo wahuye n'ibihe bigoye kandi bikomeye kurusha ahandi hose mu isi kuko nta handi ibibazo byari mu Rwanda byari byarigeze biba umwe mu bantu bageze mu Rwanda akarebesha amaso y'uko u Rwanda rumeze yaragize ati u Rwanda nta bikorwa remezo rwari rufite nta mavuriro nta mashuri nta muriro nta mazi meza nta business nta nzego za leta muri make nta kintu na kimwe cyari gihari kiri ku murongo mu Rwanda witegereje muri ibyo bihe inzego zari zihari zari zikomeka zitegerejwe kugira icyo zikora zari RPF inkotanyi na RP inkotanyi zonyine ibi byose rero nibyo Paul Kagame nka vice president n'abandi bagenzi be bari bagiye guhangana nabyo rwose kuri bisi yose yari irimo ibitegereza ngo irebe uko bitwara gusa Paul Kagame wari vice president umugaba w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda ndetse na ministeri w'ingabo icyarimwe yaragiye guhangana n'ikibazo cyari gihambaye kuruta byose ndetse cyagombaga no kuzashingirwa ahazaza h'u Rwanda hose aricyo cy'umutekano kuko kugira ngo u Rwanda rube igihugu kizima nuko cyagombaga gushinga politiki zihamye zo kurinda umutekano warwo ku byahungabanya byose by'umwihariko ibyaturuka hanze y'u Rwanda ikibanza cyari gikomeye cyane kwari guhangana n'abasirikare n'interahamwe baturukaga mu mpunzi bakava muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakaza mu Rwanda bagateza umutekano muke bakica abaturage bagashimuta abandi nibwo rero leta y'u Rwanda yatangiye gusaba umuryango w'abibumbye ko wacyura impunzi abahanwa bagaharwa bere bakaguma mu gihugu cyabo mu buryo butuje nk'abandi banyarwanda ariko umuryango w'abibumbye wimama tw'u Rwanda nibwo rero Paul Kagame yafashe icyemezo cyo kubyikorera maze amabwiriza ingabo ze zijya kuzana abana b'u Rwanda bari barafashwe bugwate n'abajenosideri mu nkambi gucyura abo banyarwanda nabyo ni igikorwa cy'agatangaza kinihariye ukwacyo umutekano w'u Rwanda kugira ngo ubashe kuboneka byasabye byinshi kuko ubwo nyuma yo gucyura impunzi haje intambara y'abacengezi yari ishingiye n'ubundi kubashakaga kongera kuza guhungabanya umutekano w'u Rwanda nabwo iki kibazo cy'abacengezi kugira ngo gikemuke byasabye inzira za gisirikare n'iza diplomasi kandi byarangiye nacyo gikemutse burundu kandi ibikorwa byo gushyira umutekano w'u Rwanda ku murongo Paul Kagame nka vice president ndetse n'umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda ni inshingano yafatanyaga no kuba muri guverinoma yari irimo ihangana n'ibindi bibazo bikomeye igihugu cyari gifite ndetse inashinga za politiki zo kubikemura nabyo koko bigeze mu mwaka w'igihumbi kimwe na 1998 yahise anatorerwa kuba chairman w'umuryango wa RPF inkotanyi maze akazi ko guhugira kubaka u Rwanda kagiramo uruhare rugaragara mu bice byose by'ubuzima bw'igihugu mu myaka itandukanye kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe na 1994 ubwo igisirikare yari ayoboye cyari kimaze kubohora u Rwanda kugeza mu mwaka w'ibihumbi bibiri Paul Kagame yafashe inshingano zikomeye nk'uko nazigarutseho hejuru zo kubaka u Rwanda arara amajoro atabarika ahugiye kugushakira ibyiza u Rwanda rero bigeze mu kwezi kwa gatatu hari kwa 23 z'uko kwezi mu mwaka w'ibihumbi bibiri Pasiteri Bizimungu yeguye ku mwanya wa perezida wa Repubulika maze Paul Kagame wari vice president amusimbura by'agateganyo ndetse nyuma aza gutorwa n'inteko nshingamategeko aba perezida wa Repubulika hari tariki ya 17 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'ibihumbi bibiri muri aya matora Paul Kagame yarahanganye na Charles Muligande wari umunyamabanga mukuru wa RPF inkotanyi rero Kagame yatsinze ku majwi 81 y'abari bagize inteko nshingamategeko ndetse n'abari bagize guverinoma ni mu gihe Charles Muligande yagize amajwi 5 nyuma y'iminsi 5 atowe tariki ya 22 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'ibihumbi bibiri Paul Kagame yarahiriye izo nshingano ku mugaragaro u Rwanda ruba rwinjiye mu bihe bishya by'umuvuduko udasanzwe mu gutera imbere kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe 1994 kugeza muri uwo mwaka w'ibihumbi bibiri u Rwanda rwari rugihangana n'ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi umutekano utarajya ku murongo imibereho mu banyarwanda ntiyari ishimishije ubyitegereje mu mwaka w'ibihumbi bibiri u Rwanda rwari rutaragiraho ruhagarara bwuma ngo rugire stabilite rero nyuma y'ikinyacumi gihambaye cyo kuva mu mwaka w'igihumbi kimwe 1994 kugeza mu mwaka w'igihumbi kimwe 1999 cyo guhangana no kubohora u Rwanda no gutangira kurusana Paul Kagame yaragiye gutangira ikindi kinyacumi gishya kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri kirundi rugendo narwo rwo kubaka u Rwanda mu isura nshya noneho biciye muri diplomasi ihambaye no gushinga politiki zitabarika kugira ngo u Rwanda rutere imbere kandi vuba vuba kandi iki cyari ikizamini gikomeye cyane kuko isi yose yafataga u Rwanda rwari rumaze imyaka 6 ruvuye muri jenoside yakorewe abatutsi nk'aho ruri guhanyanyaza gusa ngo ntaho ruzigera rugera
kuva mu kwezi kwa kane mu mwaka w'2000 Paul Kagame yayoboye u Rwanda imyaka itatu ruri mu gihe cy'inziba cyuho noneho mu mwaka w'2003 rero nyuma yo gutora itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda bwa mbere mu mateka y'u Rwanda habaye amatora ya perezida wa Repubulika ashingiye kuri demokarasi maze perezida Kagame imbere y'abaturage bahoye mu ntambara y'agatangazo yo kubohora u Rwanda akabasubiza kubaho mu gihugu cyabo mu mahoro atorwa ku kigero kiri hejuru cyane kuko muri aya matora yagize amajwi 95%. Aya matora yabaye tariki ya 25 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'2003 nyuma y'ibyumweru bitatu ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa 9 muri uwo mwaka w'2003 imbere y'abanyarwanda benshi kuri stade amahoro yarahiriye ku mugaragaro kuyobora u Rwanda muri manda y'imyaka 7 yari igiye gukurikiraho nyuma y'imyaka 7 ya manda ya mbere perezida Paul Kagame yongeye gutorerwa indi manda ku nshuro ya kabiri nabwo mu matora yabaye tariki ya 9 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka w'2010 iyi nayo yarayegukanye ku majwi 93%. Ahangaha rero manda ze zirangiye ariko nanone abaturage yahaye serivisi z'agatangaza kuva yabohora u Rwanda akabubaka akabahumuriza akababwira ko kubaho bishoboka kandi koko bakabaho akabaha umutekano akabashyiriraho gahunda zabubatse muri byose aba rero bose batereye hejuru rimwe bamugaragariza ko rwose bakeneye ko akomeza akabayobora ku rugamba rwo kubaka u Rwanda no kuruteza imbere. Paul Kagame rero nawe kenshi nk'uko yabigenje ntakigeme abanyarwanda nabwo yaje kwemera ubusabe bwabo nyuma yaho bari bamaze no kubyemera biciye mu nzira y'amategeko yo gutora guhindura itegeko nshinga rigena iby'iryo tegeko mu matora ya referendumu yabaye mu kwezi kwa 12 mu mwaka w'2015. Noneho rero bigeze mu mwaka w'2017 abanyarwanda bakora byose mu kumushyigikira byihariye maze baramutora karahavura none perezida Paul Kagame yongera gutorerwa indi manda y'imyaka 7 izageza mu mwaka w'2024 yatowe ku majwi 99% kugeza umunsi iyi manda yimaze imyaka 4 kugeza ubu kandi amaze kuyikoramo byinshi cyane. Rero mu myaka 21 ishize Paul Kagame ari perezida wa Repubulika y'u Rwanda yakoze byinshi byihariye ku buryo bigaragarira buri wese uri mu Rwanda rw'umwaka w'2000 cyangwa se mu Rwanda rw'umwaka w'1999 abyumva kurushaho yewe n'udashaka kumva rwose ntibyamubuza kubona kuko buri hose ukandagira mu Rwanda hashashagirana imirimo y'agatangaza ya perezida Paul Kagame. Mu Rwanda Paul Kagame mu buryo budashidikanywa yagize uruhare rukomeye mu kubanisha abanyarwanda ku buryo mwisibumu y'abanyamahanga batazi u Rwanda. N'uyu munsi kwiyumvisha ukuntu abanyarwanda barokotse jenoside n'abayikoze babasha kubana ntibyumvikana rwose ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda ku kigero kiri hejuru n'intambwe yihariye ukwayo inafatwa nk'insinzi ya mbere kuri perezida Paul Kagame kandi amateka atazigera yibagirwa kuko mu bihugu byinshi habaye byinshi byateranyije abaturage baho nk'uko mu Rwanda byagenze ariko mu Rwanda niho yihariye ku kijyanye no kwiyunga bidasanzwe n'ikintu mu bitangaza u Rwanda rwagezeho. Mu Rwanda ruyobowe na Paul Kagame kwiga ntibikiri ibitangaza kuko uburezi n'ubwa bose kuva ku mwana w'incuke kugeza ku myaka yose waba ufite niyo waba ushajuri kukura imiryango y'ishuri iragufunguriwe igisabwa n'ubushake bwawe gusabwa kujya ku ishuri ukajyayo kuko n'ubu ababyeyi bakuze batakibyara bajyayo. Mu buzima u Rwanda ruri mu bihugu byihariye kandi bikomeye mu bijyanye no kwita ku buzima bw'abaturage babyo kugeza n'aho abarwayi ba sida bahabwa imiti bagabanyiriza ubukana ibi mu bihugu byinshi bya Afurika n'inzozi kuri benshi bafite iki kibazo imiti nk'iyo bayumva nk'ibihuha ntibazi niba binabaho. Paul Kagame yaremye inzego z'ubuzima zihambaye ku buryo nta n'umwe utazi uburyo u Rwanda rwongeye kwereka isi ko rwihariye kuri iyi ngingo mu rugamba rwihariye ukwarwo rwahanganyemo n'icyorezo cya COVID-19 isi imaze igihe. Paul Kagame kandi yubatse umutekano w'agatangaza muri Afurika ndetse no mu isi yose ntaho bitazwi ko u Rwanda ari igihugu cy'umutekano ntagereranywa aho wakorera ibyo ushaka byose nta n'umwe gusagarira ahantu ushobora kugendera mvirope yuzuyemo miliyoni 20 z'amafaranga ujyanye kuri banki ugenda n'amaguru ntihagire ugusagarira yewe nta n'ukwitayeho ndetse nta n'ukeneye kumenya ko ufite ayo mafaranga angana gutyo ukayajyana ukayashyiraho uyashyira ibyo biba bikureba rwose. U Rwanda rwaremye umutekano ku kigero kiri hejuru n'ubu ahubwo mu buryo bw'agatangaza rusigaye rujya kubungabunga amahoro mu bindi bihugu. Ibi ni ibikorwa u Rwanda rwatangiye mu mwaka w'2004 mu gihe rwagega mu gace ka Darfur muri Sudani. Iri ni rimwe mu masomo u Rwanda rwigishije isi ko nubwo yarutereranye mu gihe abana barwo batsembwaga muri jenoside yakorewe abatutsi ariko rwo rutagira nk'uko abandi bagize maze ibikorwa byo kugarura amahoro rubigira ibyarwo kandi rurayirinda koko. Ubu u Rwanda rufite ingabo n'abapolisi imihanda yose y'isi mu bihugu bitandukanye nka Haiti, Centrafrica, Sudani zombi ndetse na Mozambique mu gace ka Cabo Delgado. Byihariye mu ntara ya Cabo Delgado mu gikorwa cy'agatangaza ingabo z'u Rwanda zirukanye abarwanyi b'ibyihebe by'imitwe ya Kiyisilamu byari byarayogoje mu gihe cy'imyaka 5 yose. Izi ngabo zabikoze mu kanya gato cyane ibyihebe bibangira amaguru ingata biriruka birahunga ndetse mu kwezi kwa 9 mu mwaka w'2021 mu ruzinduko rw'iminsi ibiri perezida Paul Kagame nk'umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda ari kumwe na perezida wa Mozambique Philippe Nyusi yasuye aka gace kwirebera akazi gakomeye abasore be bahakoreye. Ibya Cabo Delgado byo ni inkuru nshyashya rwose ku buryo n'ubu tuvugana mu bitangazamakuru mpuzamahanga cyangwa se iby'imbere mu gihugu byuzuye inkuru zitabarika zivuga kuri iyi ngingo ndetse n'ibigwi ingabo z'u Rwanda zandikishije umurava n'ubutwari ntagereranywa mu ntara ya Cabo Delgado. Iyi serivisi yagatangaza ko u Rwanda rutanga umutekano ndetse rukabungabunga amahoro mu isi yose nyamara rumaze igisekuru kimwe gusa jenoside yakorewe abatutsi ihagaritswe
ishingiye ku murimo uhambaye wa Perezida Paul Kagame wahugiye igihe kirekire kukuba ku mutekano w'u Rwanda nk'umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda kuva mu mwaka w'1994. Mu bijyanye n'ubutabera u Rwanda burufite inzego zihamye mu bijyanye no gushakisha abakoze ibyaha ndetse no kubaburanisha, ku buryo u Rwanda rwanabashije gukemura ikibazo cy'ingutu cyo kuburanisha abagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Ibi nabyo byakozwe mu buryo bwihariye. Mu bijyanye n'ibikorwa remezo no kurwanya ubukene, Leta yashyizeho gahunda nyinshi zigomba kurwanya ubukene mu Rwanda, zirimo VUP, IDPRS n'ibindi bitandukanye, aho yashyizeho ibigo bifasha urubyiruko kwihangira imirimo n'ibindi. Ibikorwa remezo byo biri hose mu gihugu: imihanda, amavuriro, amashuri, umuriro w'amashanyarazi uri hose mu gihugu. Ibijyanye n'amazi nabyo biri gukorwa byihuse, kuko ubu ngubu hari imishinga myinshi iri gukora kugira ngo u Rwanda bigeze mu mwaka 2024 buri munyarwanda wese ashobora kubona amazi meza kandi ahagije. Imyidagaduro mu Rwanda naho iri hejuru. U Rwanda n'ishusho yihariye yo kwakira ibikorwa by'imikino itandukanye, ndetse yo mu mwaka 2025 imihanda ya Kigali izabishashagirana amabendera y'ibihugu bitandukanye mu irushanwa ry'isi ry'abasiganwa ku magare, ndetse kandi muri aya mezi ashize imikino y'intoki ya basketball na volleyball yaberaga mu nyubako y'ubwiza ntagereranywa ya Kigali Arena, nayo yongeye guhamya mu buryo budashidikanywa icy'imikino isobanuye mu buzima bw'Abanyarwanda, ndetse rwose Abanyarwanda barayitabiriye ku bwinshi, ndetse Perezida Paul Kagame ubwe yayitabiriye kenshi cyane. Mu bijyanye n'ubukerarugendo, u Rwanda ni ikirango n'ingobyi yo kuruhukiramo mu miterere karemano n'ubwiza butatse Imana yahaye u Rwanda. Perezida Paul Kagame yateje imbere ubukerarugendo ku kigero kidasanzwe muri gahunda nyinshi zihariye. Kuri iyi ngingo, ubungubu ntawe utazi gahunda ya Visit Rwanda biciye mu bufatanye buhambaye n'amakipe akomeye y'umupira w'amaguru, harimo Arsenal yo mu Bwongereza ndetse na Paris Saint-Germain yo mu gihugu cy'Ubufaransa. Kuri ingingo, nta n'umwe utibuka neza uburyo tariki ya 10 z'ukwezi kwa 8 mu mwaka 2021 isi yose yanyeganyijwe n'uburyo igihanganye mu mupira w'amaguru kabuhariwe. Umunyarijantine Lionel Messi ufite imipira ya zahabu 6 yagiraga mu ikipe ya Paris Saint-Germain ubwo akambara umupira wanditseho Visit Rwanda. Nibwo buri wese yemeye neza icyo u Rwanda rwakoze mu guteza imbere ubukerarugendo biciye muri iyo gahunda ya Visit Rwanda. Paul Kagame yakoze byinshi ku rutonde utabasha gusubiramo, kuko amateka ubwayo ndetse n'ibikorwa binini bishinze hirya no hino biravuga kundusha, kuko cya gihugu kitari gifite na kimwe waheraho cyita igihugu. Uyu munsi ahubwo ni igihugu cyifuzwa na benshi kugituramo. Nubwo kikirwana no kugumya gutera imbere, ariko rwose aho kigeze ni heza, ku buryo umunyarwanda ntapfunwa agiriyo yicaranye n'abandi baturage baturuka mu bindi bihugu bitandukanye mu isi, kuko u Rwanda ni ikimenyetso cy'igihugu cyasenyutse mu buryo buhambaye, ndetse nanone kandi kikaba ishusho yo kwiyubaka mu gihe gito kandi ku muvuduko uri hejuru. U Rwanda ruri hafi y'ibindi bihugu byiyubatse byihuse nyuma y'ibibazo by'intambara byaciyemo nk'Ubudage n'Ubuyapani. Ubukungu bw'u Rwanda buzamukaho hafi 8% buri mwaka, nubwo COVID-19 yabukomye mu nkokora, ariko ubukungu bwarwo nabwo bwarimo bwihuta cyane. Mu kiganiro gikurikira nzagaruka byihariye kuri politiki zihariye n'ibyihariye byakozwe kugira ngo u Rwanda uyu munsi rube rurahari. Ibi byose u Rwanda rwagezeho uyu munsi ndetse n'ibyo rwahanganye nabyo byose mu buryo budashidikanywaho n'akazi ntagereranywa ka Paul Kagame nka Perezida wa Repubulika ndetse na Chairman w'umuryango wa RPF Inkotanyi. Inkuru y'uburyo Perezida Kagame yubatse u Rwanda n'Abanyarwanda ni inkuru izabarwa ibisekuru n'ibisekuru mu buryo bwihariye ukwabwo, ku buryo rwose benshi bagaragaza ko Paul Kagame u Rwanda yarukoreye byinshi bishoboka, ku buryo icyo yarwimye ari icyo atari afite. Bati mu myaka irenga 31 kuva yaza kuyobora urugamba rwo kubohora u Rwanda, umunsi ku wundi yatekereje u Rwanda anakora ibishoboka byose mu kwitanga guhambaye, none ngo u Rwanda rugera aha ngaha. Paul Kagame n'abamubaye hafi muri uru rugendo rwo kuvana u Rwanda mu ishusho y'igihugu cyasenyutse nk'uko natangiye mbivuga, rukagira ku kigero uri kubonesha amaso yawe aho ngaho uherereye aka kanya uri gukurikira iki kiganiro. Nabo gushimwa rwose. Ariko Perezida Paul Kagame nk'uwayoboye uyu mushinga karaha butaka rwose akwiye icyubahiro cye kuri iyi ngingo, kuko si buri wese wari kubasha ibi bintu. Ibi byose yagezeho byashyize izina rye mu ruhando rw'abantu bahambaye mu mateka y'isi, ku buryo abaturage bo mu bihugu bitandukanye ku isi batabura kugaragaza ko nabo bakene ko Kagame yaza mu bihugu byabo akabafasha kubyubaka. Ariko Abanyarwanda bati nimurekeraho, yemwe nimuceceke ikirezi cyacu turabizi ko cyera. Paul Kagame yihariye rwose kuko iby'u Rwanda rwagezeho ntiwabitandukanye n'ubushobozi bwe, guhera ku rubuhora kugeza no kurwubaka mu buryo buhambaye gutya. Niyo mpamvu Abanyarwanda iyo bamugaruka babura ikindi bavuga bakamushimira gusa, ndetse bagashimira n'Imana yamubahaye. Nanjye rero nuko nsoje ingingo yagarutse byihariye ku rugendo rwa Perezida Paul Kagame mu kubaka u Rwanda mu gihe yari Visi Perezida na nyuma yahabereye Perezida wa Repubulika, by'umwihariko twavuye aho u Rwanda rwavuye n'aho rugeze ubu ngubu. Byinshi n'ubundi nagarutseho muri iki kiganiro bivanye mu bitabo bivuga ku buzima bwa Perezida Paul Kagame, ubongeho na za raporo zitandukanye za Leta y'u Rwanda ndetse n'iz'imiryango mpuzamahanga nka Banki y'Isi ndetse n'ikigo cy'imari FMI cyangwa se IMF. Rero mwe mwese twabanye muri iki kiganiro ndabashimiye cyane, hasigaye naho gutaha mu bindi biganiro byacu. Kandi nagira ngo mbibutse ko iki kiganiro mwakurikiraga mwagiteguriwe na Bizimana Christian, naho njye wagitunganyije mu majwi nkana kibagezaho nitwa Eric Safari. Mwakoze cyane, Imana ibarinde. Kogerugo bavendo tugangere munyarwanda ni
Rwanda nurwa twese niyo ngobyi yaduhetse munyarwanda ni wowe bwiza urwiza rwagasabo rwa mata noboke munyarwanda ni wowe bwiza tetera mwanze betando yo mwanda munyarwanda ni wowe bwiza tamutswa mahoro bana bo Rwanda Basore nkume tubyiruye nkingiza urwabyaye munyarwanda ni wowe bwiza nimwe mwe Rwanda rwejo muhagira uwo mwanda munyarwanda ni wowe bwiza Uganda muti wabugarura umuco nyarwanda munyarwanda ni wowe bwiza namagana wowe Yesu batoza kurya Narose munyarwanda ni wowe bwera ramutswa mahoro bana
kwe ndavuga kwari mena nongere ndatimena ndatirwa bayizige tuvuge kwari mena tuvuge kwari mena imena yurugamba ndatirwa bayizige tuvuge kwari mena kwari werutayoberana ingenzi mubimbere uwinde maruga Quarimena, no fuga quarimena, no yere natimena, no tirguava yisi, tu fuga quarimena, tu fuga quarimena, imena yurugamba, no tirguava yisi, tu fuga quarimena, na jani huta chane goni musike turaya. Ndiruka masihika manango shikiringa hangarengo shikiringa hangarengo mba gire kwari mena mba gire kwari mena imena mubahanga ndavuga kwari mena nongere ndatimena ndatirwa bayizi tuvuge kwari mena tuvuge kwari mena Imena yurugamba ndatirwa bayizi tuvuge kwari mena tuvuge kwari mena imena yurugamba ndatirwa bayizi tuvuge kwari mena murakoze cyane Yeah.
akanama yagiye ninyanga mutsindo maze niko kadukaruye kwizina umunyarwanda nyendera mvunyishe nyamitasira yanameka yanyuze ejo n'ubundi rugeze ijabiro ye gihongo nkomye yombi kuwa yote karamena n'umuza urakwira ira iyo ngabira imana yahaye u Rwanda ibihugu by'amahanga byararondogoye bikubarira imyaka si bo bariguhaye abanyarwanda twese turi Wani nkikine kumukinzi mbanguroga iyo tubona mahora kanje ibyo byo tuma twese tumira nyemera mvunyishe nyamitasira Abanyarwanda twese turi inyuma yawe nyemerera mvugishe nyamitasira nyamibwa yanyuze jambo mundi rugeze ijabiro cyangwa nkomere yombi kuwangariye uti karamena none azahora kwirahira twibuke imyaka twamaze Kanama yagiye ninyanga mutsindo maze niko kadukaruye kwizina umunyarwanda yemerera mvunyishe nyamitasira nyamibwa yanyuze jambo mundi rugeze ijabiro cyangwa nkomere yombi kuwangariye Ruzane ururebe yewe shenyewe ayiye
icyo mpundira ishuri we Baraza, baraza,
abatutsi.